두호무리사니 꽃미라 이한간에 시카마 모마세세라노 무호무리사니 무시길디키리니로 오보시마가주 네이부사라기리라 무리이시 Nongeye kugusuhuza nshuti uteza amatwi ya ijwi ry'ibyiringiro yumvikanira ku murongo wa FM 106.4 ngo ayikaze mu kiganiro duhumurizanye mbese ujyuhura n'ibigeragezo maze ukibaza uti mana yanjye kuki rwose ubumpanye komera shikama ririmba uririmbe cyane uhumure ntutinye rwose imana ntabwo igihana bayo Yamaze igihe kirekire mu itora rya Adventiste umunsi wa karindwi kandi arikoramo inshingano zitandukanye. Nyamara igihe cyarageze, ahura n'itsinda ryari rifite ubutumwa ryise yuko ari ubwo gutsindishizwa n'ubuntuko bwo kwizera. Nyamara mu bigaragara, iryo tsinda ryarwanyaga itora rya Adventiste umunsi wa karindwi. Yaje guhagarikwa ku nshingano z'itorero, maze ahita yivumbura, yiyegurira iryo tsinda. Yatangiye gupfobya imihango yera yose itorero yari ryaramukoreye rimurambikaho ibiganza. We na bagenzi be bamaze igihe kirekire bavuga yuko umubatizo wo mu mazi menshi ntacyo maze ahubwo bakavuga yuko umubatizo w'ukuri ari ukubatizwa n'umwuka nyuma baje gusanga yuko bibeshye babona yuko umubatizo wo mu mazi byanga bikunda ari ngombwa ntaho bawuhungira bahitamo kuwukora aho niho baje kwiga uburyo bwo kujya bibatiza kugira ngo babone uburyo bwo kubatiza ababayobokaga gukorera urugo rwe nabyo byaramunaniye atangira gusahura n'ibyari bitunze umuryango agira n'asaba Imana yuko yakwica umugore we n'abana yafataga nk'abamubangamiye kuko yashakaga kugurisha umutungo w'umuryango wose ngo awujyane mu cyo yitaga umurimo w'Imana bakamwangira kuko bari baranze kumukurikira nubwo ageze kure kungana gutyo uyu munsi yagarutse mu murongo muzima arashimira Imana uyu nguyu n'uwitwa Uwimana Matayo akaba atuye mu karere ka Kirehe intara y'Iburasirazuba n'umwizera mu itora rya Adventiste umunsi wa karindwi rya Rugarama mu ntara y'Ivugabutumwa ya Kirehe ubuhamya burambuye bw'uko yavuye muri uwo mwijima bukurikirane mu kiganiro yagiranye na mugenzi wacu Valensi Uwimana kuri mikoro uri kumwe na Onesfore yadusoneye Tuti mukunzi wa radio ijwi ry'ibyiringiro ivugira kuri FM 106.4 turi mu kiganiro duhumurizanye ahangaha turi ni ku itorero ry'Abadventiste umunsi wa karindwi rya Nyakarambi mu ntara yavuga butumwa ya Kirehe ni mu karere ka Kirehe ni mu murenge wa Kigina turi kumwe rero na Uwimana Matayo reka muhe umwanya atangire yibwira abadukurikiye anabasuhuza anababwire muri make naho abarizwa bundi dutangire buhamya burambuye Murakoze nitwa Uwimana Matayo ukomoka mu itorero ry'Abadventiste b'umunsi wa karindwi rya Rugarama intara ya Kirehe abambarizwa rero mu kagari ka Rugarama umurenge wa Kigina akarere na ka Kirehe intara n'Iburasirazuba Matayo ndagira ngo ubanze ubwira abadukurikiye kuki wafashe umwanzuro wo gutanga ubuhamya mukanye tugiye no kureba ikiraba gikubiye muri ubwo buhamya muri make mbere yuko tuburambura Impamvu nafashe umwanzuro wo gutanga ubu buhamya nuko nzi yuko hari indushi nyinshi zimeze nkanje zigenda zigahunga itorero ry'Imana bakajya kure yaryo nyamara itorero ry'Imana ritazigera ari wa Babuloni nifuje gutanga ubuhamya rero kugira ngo indushi ziriho zimeze nkuko nari meze zumve ko Yesu agira neza kandi zize zishakira ibyo kurya mu rwuri nko mu itorero ry'Imana hanyuma rero tutarimbika mu buhamya nyuma yo kutubwira ikiguteye kubutanga ndagira ngo banze ongere ugaruke ku mwirondoro gatoya ubwire abantu Uwimana Matayo ni muntu ki ese ni umusore ese ni ingaragu ese arubatse muri make Uwimana Matayo ni umugabo wubatse mfite umugore umwe n'abana bane
bityo nkaba rero mbarizwa nyine aho ngaho mu itorero rya Rugarama rero nifuje gusangiza nabumva radio ijwi ry'ibyiringiro ubu buhamya bwanje kugira ngo bumve ndetse n'amakuba aba muri uko kugenda ko kenshi n'umuryango wirengagizwa umuntu azingakurikiye umurimo w'Imana nyamara gukurikira umurimo w'Imana n'umuryango wirengagijwe nabyo nasanze ari urubanza tuzabazwa n'Imana urakoze cyane rero reka noneho usenge hanyuma numara gusenga tujye mu buhamya burambuye murakoze cyane reka mwese abumva radio ijwi ry'iringiro mwicishe bugufi dusenge Imana Imana y'urukundo rutangaje umuremyi w'ibiriho byose uhabwe icyubahiro amen dushimye cyane yuko ngiye kuduha amahirwe yo kuba tuvugana na radio ijwi ry'ibyiringiro kugira ngo dusangize abanyarwanda bose bumva iyi radio uburyo Yesu agira neza kandi akurikirana umunyabyaha izina rye nirihabwe icyubahiro nuko fasha abumva bose irijwi kugira ngo ribashe kugira icyo rikora ku mitima yabo abari mu mihana bahunze itorero akaba ari mu bice bitandukanye turinginze cyane ngo umwuka w'Imana akomeze kubakabakaba ngo nibongera gutera intambwe nk'iyo twate bakifuza kongera kwegerana n'itorero ry'Imana tuzarushaho gushima izina ryawe ngaho bana natwe muri ibi biganiro kugira ngo duhire kandi duhe umugisha tubisabye Imana data mu izina rya Yesu amen Matayo rero ndagira ngo tujye mu buhamya bwawe ese ubuhamya bwawe bushingiye kuki mbere yuko tubutangira mu magambo arambuye ubuhamya bwanje icyo bushingiyeho nuko nko guhera muri 93 aribwo nabatirijwe mu itorero ry'Abadiventisti umunsi wa karindwi nuko rero mu busore bwanje nari umusore ukunda Imana nari umusore ukunda Imana ivugiye hose ibiterane byashya nkabikunda mba mu muyobozi wa jibihe byinshi ndetse ibyo kubwishaka nagiraga ry'umurimo w'Imana byatumye mba umukuru w'itorero ndi umusore ntahagana mu 2000 nari umusore ariko nza kugirirwa icyizere n'itorero bangira umukuru w'itorero urakoze cyane hanyuma rero reka dutangire ubuhamya bwawe mu magambo arambuye utangire utubwire yenda utarajya mu itorero ry'Abadiventisti umunsi wa karindwi tubwire amateka ho gatoya narajya mu itorero ry'Abadiventisti umunsi wa karindwi nari nyiri umwana mutoya cyane kuko nakuze nsanga ababyeyi banjye badasenga badakunda Imana dore yuko n'ubundi urugo mvukamo papa yari yarazanye abagore babiri bityo nkaba naravutse ku mugore wa kabiri badakunda Imana rwose ariko maze kugera nko mu myaka nk'icumi batangiye gusenga rero ubwo nanjye nkajya ngendana nabo noneho nza gukunda itorero ry'Abadiventisti muri ubwo buryo bituma nanjye mpinduka umudiventisti bityo nkunda gahunda nziza zabo nkunda uburyo urubyiruko rwabo rwidagadura nkunda uburyo habamo ibyigisho bikora ku mutima amabyiruka yanjye rero nabyirutse muri ubwo buryo nkunda Imana gutyo wavukiye ahagana he akarere twaturutsemo na akarere ubu ngubu kahitwa mu cyahoze ari Ruhengeri akarere kitwaga Nyamutera mu murenge wa Murama ako karere niko twavuyeyo mfite imyaka 8 nibwo twimukiye ahangaha iburasirazuba mu karere ka Kirehe urakoze cyane hanyuma uti rero maze nanjye kugenda mbyiruka mbingimbi mbona ababyeyi banje bagiye mu itorero ry'Abadiventisti umunsi wa karindwi nanjye njyamo mbakurikiye nkunda ibyigisho n'izindi gahunda zitandukanye bituma nanjye ntangira kugenda nkurira mu itore waje kubatizwa muri 93 nk'uko wari ubitubwiye wakomereza aho ngaho ubwo maze kubatizwa muri 93 94 duhungira hitwa Tanzania tugeze Tanzania rero twabayeyo imyaka igera nko kuri 2.5 nuko bigeze muri 97 mu matariki asoza turahunguka tugeze mu Rwanda rero nababwe yuko ubwo nibwo nari ntangiye kuba umusore rwose nuko aho niho guhera mu 2000 n'ubundi nongeye kugirirwa icyizere cyo kugirwa umukuru w'itorero ubwo rero twihuse nakomeje kuba mu nshingano z'itorero bigeze mu 2003 nuko nshakana n'umudamu wanjye witwa Murekatete Chantari ubwo tumaze gushakana n'ubundi nakomeje kuba umuyobozi w'itorero kandi nkomeza ngendana na gahunda z'itorero dore yuko nari nashatse byemewe n'amategeko ntacyagombaga guhagarika umushyikirano wanjye n'itorero ariko bigeze mu 2008
hatangira kuba ikibazo rero ari nacyo nifuza kugira ngo nsangire n'abantu bose bumva radio ijwi ry'ibyiringiro. Uko byatangiye guhinduka natangiye kumva mfite ikibazo mu mutima cyuko numva ntemewe n'Imana, ariko nakwibaza mu busore bwanjye ko nigeze mbikirara, ko nigeze nk'inzoga, ko nigeze njya mu bukubaganyo bwa ari bwo bwose, nkumva ikibazo mfite ntago nyizi, ariko nakwicara nkabura ibyiringiro by'umutima. Twaje gukoreshwa amavuna rero n'umugabo witwa Nibizi Samuel, amaze kudukoresha amavuna yerekana neza uburyo umunyabyaha n'ubundi aba yitwa umunyabyaha igihe cyose ataragira amahirwe yo guhishurirwa n'umwuka w'Imana ngo amwereke ko ari umunyabyaha, bityo niba hari ibyo yakoze byature kandi ajye imbere y'Imana. Ubwo rero bikomeje, noneho Nibizi Samuel amaze kuvaho yadusigiye ikintu gikomeye kivugurura ryabaye ku itorero ry'iwacu. Dore yuko abantu binyweraga amazi adatetse, abantu bakarya ibyo babonye byose, aza kudusigira rero amavugurura yatumye tumenya n'uburyo bwo kurya ku gihe kitegetswe, nko kurya mu gitondo ukarya saa cyenda nimugoroba ukunywera igikoma. Uwo ni umucyo yadusigiye. Nkiri muri uwo mucyo rero byaje kuntera noneho kumva gushishikarira Imana. Nari naguze nawe igitabo cyitwa Abahirwa ni bande, ndetse n'igitabo cyitwa Kugana Yesu, n'ikindi gitabo cyitwa Rengera Ubuzima. Nza gufata ibihe rero byo kwiga icyo gitabo. Icyo gitabo maze kukiga biza kumviramo ikintu cyo gukunda Imana mu buryo butangaje, ndetse kimviramo no kumishurira ko nibyo nibwiraga byose ko ndi umukiranutsi nkifite ikibazo mu maso y'Imana. Ibyo rero bimaze kubaho nagiye imbere y'Imana nkavuga mfata ibihe byo kurara mu rusengero nsenga, ubundi nkafata ibihe byo kurara handi hantu hatari mu rusengero. Nuko noneho icyaje gukurikiraho ahandi hantu hatari mu rusengero, ubwo ni nka hehe byagendaga bite? Ahandi hantu hatari mu rusengero narifataga nkafata nk'umusozi runaka, munsi y'igitano runaka, cyangwa mu gashyamba nkagenda nkicaramo nkararamo nkasenga Imana. Niba ndi mumaremo iminsi ibiri yashira nkatanga subira mu mirimo yanjye. Aho ngaho wabaga ugamije iki, cyangwa se niki cyakujyanaga aho ngaho? Icyabaga kigamizwa aho ngaho numvaga mfite inzara yifuza Imana, nkumva ko nifuza kubona Imana mu buryo nk'uko nasomaga ibyanditswe bivuga ko hari uburyo abatubanjirije, uburyo Yakobo yarayakirana n'Imana mu buryo bwo gusenga, nkumva n'urwiherero nshaka rwo kubana n'Imana ntagira ikindogoya. N'uwo mugambi nabaga mfite. Kuki utumvaga ko ushobora kujya mu rusengero wenyine ukiherera yenda mu bindi bihe bitari iby'amateraniro, cyangwa se ukaba wakwiherera mu cyumba cyawe iwawe atari ngombwa ko wajya mu ishyamba cyangwa se mu nyina ahantu mu gasozi? Impamvu yaneraga ibyo bintu ni uko rimwe na rimwe mu cyumba iwanjye abana cyangwa se abandi baturanyi bagombaga kundogoya mu rusengero. Naho kandi hari gahunda ziba zikorerwamo zo kurepeta kw'amakorari, kwiga ingingo ya mu gitondo kw'abantu, bigatuma rero nifuza kwirarira ahantu ndirirwa ntuje nkanarara ntuje. Ntabwo bahubwo ufite bwo kurara hanze rimwe na rimwe ko n'ibikoko byakugirira nabi, cyangwa n'abagizi ba nabi bashobora kuba bahagusanga muri iryo joro bakabagohotera se? Bitewe n'icyifuzo nabaga mfite imbere y'Imana, kandi naramaze gusobanukirwa n'uburyo Imana irinda cyane cyane umunyabyaha uyihungiyeho, numvaga uko byagenda kose nta kintu gishobora kunkura mu biganza by'Imana, numvaga ndi mu mbaraga z'Imana. Dukomeze rero, nuko ubwo buzima wabubayemo. Murakoze. Ubwo buzima nabubayemo muri 2008, 2009 nari muri ubwo buzima. Ariko bigeze 2009 iwacu haza kuza itsinda ry'abantu baje bitwa ko bashore ubutumwa bwo gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera. Nuko abo bantu noneho nza kunyomboka gato yanjya mu materaniro yabo. Bayakoreraga mu rugo rw'ahantu hitwa kwa Rusingiza mu mudugudu wo mu Kabeza. Nuko rero ubwo nafashe icyemezo cyo kujyayo, naragiye irya mbere ngezeyo nsanga bakuyemo inkweto bazirunze ku muryango, abagabo bicaye ku mashitingi n'abagore bose, mbirebye numva ndabisuzuguye. Icyo gihe wari ukiri mu nshingano z'itorero, uri umukuru w'itorero nk'uko wabivugaga? Cyane, nari nyine umukuru w'itorero rwose. Ubwo rero mbisuzuguye ndataha, ariko ntashye nkomeza kumva umutima wanjye n'amahoro. Noneho ku yindi sabato yakurikiyeho nasubiyeyo. Noneho maze kugerayo bigisha ubutumwa
bwo gutsindishizwa n'umuntu kubwo kwizera ko umuntu n'ubundi akwiriye gusobanukirwa ko ari umunyabyaha kandi ko nta handi ashobora gukirira ibyaha keretse ku birenge by'umusaraba wa Yesu. Numva ibyo bintu bihuje n'icyifuzo nari mfite. Bimaze guhuza rero ubwo nafashe umwanzuro wo kujya nterana nabo buri sabato. Twajyaga duterana ku isabato nimugoroba no kuwa mbere nimugoroba ndetse no kuwa nyuma mu rukerera tugaterana. Ubwo rero ibyo bihe twarabikomeje byo kujya duterana kenshi. Noneho muri uko guterana bajyaga batwoherereza ababwiriza batandukanye barimo witwa Mama Kavatiri, harimo witwa Manweri ndetse na witwa Sebazungu Leonari. Dufatanya rero muri ibyo byigisho. Igihe rero kimaze kuba kirekire, umutima watangiye kwanga itorero ndetse dutangira guhangana no mu buryo bugaragara. Uhangana mu itorero se? Mpangana n'itorero. Tubwire uko byagendaga. Uko byagendaga iyo bavugaga ikintu ntumva nahitaga nzamura ibihamya byo muri Bibiliya byerekana uko dukwiriye gusenga dupfukamye, byerekana uko dukwiriye kwicisha bugufi imbere y'Imana. Nkumva gahunda zose z'itorero nkwiye kuzivugurura kugeza ubwo nagezeho numva n'intebe nazikura mu rusengero tukajya dusasa amashitingi tugasenga ariyo twicayeho. Ibyo bintu rero byaje kuvamo ikibazo gikomeye. Noneho itorero riza gufata umwanzuro yuko abantu bose bajya muri iryo tsinda ritemewe n'itorero bakwiriye kuba bahagaze ku nshingano zabo. Byatumye rero baba baduhagaritse, baduhagarika turi abantu bagera nko kuri 21 twabaga muri iryo tsinda. Bamaze kuduhagarika rero twumvaga nacyo bitubwiye, kuko twumvaga dufite imbaraga ziduhatira gukora umurimo. Kandi noneho bijya gutangira abo bantu bakari baratubwiye bati umurimo uzarangizwa n'ibicibwa, nta bantu bazakora umurimo mu minsi y'imperuka keretse abaciwe mu matorero yabo. Babisomaga ibyo ngibyo batangiraga ihe referanse? Ibyo ngibyo bafataga igitabo cy'inyandiko z'ibanze bagafata n'ikindi gitabo cyerekana uko ba Yeremiya bagendaga bacibwa nk'intambara ikomeye, noneho bakabihuza n'igihe turimo bigatuma berekana kubwo natwe ari byo bikwiriye kutubaho. Ubwo rero twihuse ibyo bimaze kuba abo bantu bagitangira kutwigisha, batwigishaga bavuga yuko nubwo baje ari itsinda ariko bemera ko itorero ry'abadivanisiti atari Babuloni. Ni nacyo cyatumye tubakunda ko twabonaga bahabanye n'abagorozi, kuko abagorozi bo bahamyaga ko bari Babuloni ariko bakatubwira ngo n'umuntu wese uzita itorero Babuloni azaba ari mu kaga gakomeye. Noneho rero tumaranye igihe batubaza ikibazo kimwe baravuga bati ubu mwarabahejeje nta nshingano mugifite mu itorero, none iyo mugiye mugatangayo kimwe mu icumi ndetse mugaturayo n'amaturo ntago muba mubahaye imbaraga zo kubarwanya. Tumaze kubyitegereza koko tubona niba tutavugirayo baraducecekesheje kandi tugatangayo amaturo na kimwe mu icumi ubwo nituba tubatije amaboko. Ubwo dukira aho ngaho kimwe mu 10 n'amaturo mwabitangaga gute kandi mwari wa mugani uvuga ko mwari mwarasohotse mu itorero? Mu bigaragara twari twarasohotse mu buryo bw'imvugo n'imyumvire ariko twari tukijyayo guterana. Kandi n'ubundi itorero ridaheza umuntu ushatse kuza araza kicara mu iteraniro nta wamusubiza inyuma. None mukajyayo tukajyayo rero muri ubwo buryo ibyo bigisha ariko tugatura tugatanga n'icyacumi. Ubwo rero bamaze kuduha icyo cyerekezo cy'uko igihe dutanze icyacumi tuba turi kwirwanya, twahise dufata umwanzuro yuko tutazongera gutanga icyacumi, ko n'amaturo tutazongera kuyatangayo, ahubwo dufata umwanzuro wo kujya tubitangaho ngaho mu iryo tsinda twasengeraga. Aho mwarabitangaga bikakuriki kutibanengaga ko ngaho bidakwiye kwatangwa? Aho twarabitangaga bigakora umurimo nk'icyigisho cy'ubuntu cyitwa uburyo umuntu akwiriye gukira kuri radio ubuntu butangaje. Umugabane munini wafashaga icyo cyigisho kandi ni mugabane munini ukabafasha mu ngendo bagendaga hirya no hino bamamaza ubwo butumwa. Sebazungu niwe wari ukuriye iryo tsinda se? Sebazungu Leonardo niwe wari ukuriye iryo tsinda. Ubwo rero tumaze gufata uwo mwanzuro kutazongera gutangayo icyacumi, noneho
uko mukajya mugitanga kwa Sebazungu eh tukajya tugitanga aho ngaho rwose twasengeraga tugatanga raporo kikagenda kikagera kwa Sebazungu eh ubwo rero ibyo bimaze kubaho noneho twanze itorero mu buryo bukomeye kugeza ubwo noneho twatangiye ko nako imihango yose yose badukoreye twifashishije isomo riboneka mu migani bivuga ngo igitambo cy'umunyabyaha ni ikizira twabonye yuko ari isengesho pasiteri watubatije yadusengeye ari ikizira ari ibintu byose bihakorerwa ari ibizira ubwo dutangira kwibona noneho nk'abantu tutigeze tubatizwa nk'abantu ibyo twakoze byose ari impfabusa twasomye amagambo ari naho ngaho aho ngaho mwumvaga yuko se gusenga mu umuntu wese yaba isengesho ryose asenga ari ikizira yaba ari pastor yaba n'utari pastor ndetse namwe ubwanya ahubwo natwe ubwacu ndetse na pastor igihe cyose umuntu asenze atatuye ibyaha igihe cyose umuntu asenze ataraje imbere y'Imana ngo yumve ko Imana imweretse cyakwe gukora twabonaga ko iryo sengesho ari ikizira ibyo rero byatumye noneho dutangira gutekereza uburyo noneho niba amagambo twari twasomye mu gitabo kitwa Integuza ya Kristo karimo amagambo avuga ngo ubatijwe atihanye abatutsi imana kandi akabatetse atese kubikomeye bitazabura kumukora bitazabura kumukora twabonye neza kubwo ibyo twakoze ari ikibazo noneho ubwo biza gutuma dufata umwanzuro wo gushaka uburyo twabatize noneho tugeze aho ngaho twibaza noneho amagambo nubundi ari mu byanditswe byera atwereka yuko umuntu wese utabyaho ubwakaringwa byarwe namazi n'umwuka atazinjira mu bwami bw'Imana kandi icyo gihe twabwirizaga ubutumwa abantu bakihana bakaza muri iryo tsinda kandi batabatijwe tukumva neza yuko icyangombwa ari ukubyarwa n'umwuka ariko igihe kiragira tubona ko namazi ari igihamya cyemeza yuko dukwiriye rwose kubatizwa ibyo rero bimaze kubaho byatumye noneho turema inama twagiraga inama zitwa iz'umurimo nari umwe mu bajyanama rero baremaga iyo nama y'umurimo ubwo tukiga niba hari amateraniro twakoraga tukayitarangurura niba turi bujye i Kigali ni Kigali twarahagiye buriya muri Iyerika twagiyemo dukoresherezayo amateraniro muri kaminuza mwageragamo gute nabaga mufite abantu nabo bize bari hejuru muri izo nzego na abantu bize twabaga dufite none mwacengeraga gute muri kaminuza ko numba n'umwari mugeze mu nzego z'abantu b'abanyabwenge akeci nabo babazi no gusoma ibyanditswe byera bakanumva n'icyo bivuga abenshi ye murakoze cyane bitewe nuko uwo mugabo wari uduhagarariye Sebazungure Leonari yabaga muri Kigali cyane ubundi ni umuntu wize bimeze bityo na amashuri afite rwose ntabwo yize ubwo rero yakodeshagamo nanone ya mafaranga twabaga twacanze natanze mu cyacumi y'umurimo ndetse no kwitanga dore ko n'ubundi byadusabaga no kugurisha amasambu tadusaba no kugurisha ibyacu tubona yuko isaha igeze n'ubundi yo kurangiza umurimo w'Imana ubwo turaza kubigarukaho nk'uko bivuga twagurishaga ibyacu turaza kumva niba uko byagendaga ku muryango wawe ye murakoze ubwo noneho rero tumaze kurema iyo nama y'umurimo byarangiye twemeje yuko umubatizo ari ngombwa tumaze kubona yuko n'ubundi intumwa zimaze guhabwa umwuka wera aribwo zabonye imbaraga zo kubwiriza umurimo natwe twumvaga ko ubwo tumaze kurema itsinda n'ubundi tumaze kubona umwuka w'Imana icyo twakora cyose twaba dufite ibihamya bidushigikira kuko n'ubundi Matayo igice cya 28 abivuga mugende mwigishe abemera mubabatize ariko nabandi ntekereza yuko niyo murongo babaga barimo nabandi niwe murongo babaga barimo ariko bitewe nuko twari twamaze kubafata nk'abanyabyaha twabonaga umurongo ari tw'Imana iwuciriye ibyo rero bituma noneho inama y'umurimo twemeza ko ari ngombwa ko umubatizo ubaho ibyo bintu rero twabibitse gutyo nta wamenya ngo ninde uzabatiza nta wamenya ngo ninde uzabatizwa tukibikaho ngaho iyo nama mwanzuye ko muzabatiza ariko ntimwasoza mwanzuye ngo ubifite mu nshingano n'uyu nguyu cyangwa se ubifite ububasha twanzuye twemeje yuko itsinda twemerewe kujya tubatiza ariko tutavuze ngo n'uyu uzabatizwa cyangwa n'uyu uzabatiza ubwo rero nihuse mu gihe cyakurikiyeho
umugabo waruduhagarariye yaje kudusura nk'itsinda ry'iwacu Rugarama. Nuko twari tumenyeranye twaraganiraga aza kusubira muri zangingo twari twize dore ko hari abajyanama bagera ngo kuri batanu twabaga turi muri iyo nama y'umurimo. Za kuvuga ati none se ko twize ko umubatizo ari ngombwa, none ibi bintu bimeze biteye umubatizo bizaba gute? Ubwo nge naramubwiye numva rero ni wowe wanyigishije ubutumwa bwiza bwo guhinduka kumunyabyaha. Guhinduka maze kubimenya ninjira muri ubu butumwa ariko niwigeze umbatiza, mushyiraho urubanza ndamubwira ngo ubwo wumve ko kuba waranyigishije numbatize uriho urubanza. Noneho nawe arambwira ati nanjye ubu butumwa nuko nabwumvishije ariko nanjye ndumva mfite urubanza rwo kubatizwa ariko sinzi uburyo nabatizwa. Aduha ubuhamya rero bw'ibyamubayeho ari mu rugo ko n'ubundi yumvishije ijwi rimuhata kubatizwa, noneho aza kutubwira yuko yatekereje kwibatiza kugeza ubwo yumvise yajya no mu kigega cy'amazi ngo abatizwe ariko bigeze aho abona ntago bishoboka. Ubwo rero twaje kubiganiraho ijoro ryose, bigeze mu masaa tanu y'ijoro nibwo twese twatsinzwe tubona yuko mu by'ukuri dukeneye umubatizo. Tumaze kumva ko dukeneye umubatizo twari kumwe n'itsinda ry'abantu bagera ngo ku munani, noneho buri wese yumva koko dukeneye kubatizwa. Ubwo noneho dutangira kwibaza ngo none biragenda bite. Twaramuhindukireyo turamubwira tuti wowe watwigishije ubutumwa ni wowe ukeneye kutubatiza. Dutangira gushaka uburyo rero bw'uburyo twabatizwa. Ubwo rwango Sebazungu niwe niwe shami mwagiye mwese musanga cyane mwari mutangiye kuvuga muti niwe dutungura utuki niwe inyigisho ikomoka niwe ugomba kutubatiza. Ariko hagataho reka mbwire uteze amatwi radijwi ry'ibyiringiro dukurikiye muri iki kiganiro tumwisegureho ko ubu turimo tuganira imvura irimo iragwa, naza kumva rero amajwi hari ukuntu agenda arogowamo amenye yuko nayo imvura irimo igwa mu gihe turimo tuganirira hano mu rusengero rw'Abadivantisite umunsi wa karindwi rwa Nyakarambi. Ahari hamaze iminsi irindwi habera amateraniro makuru akaba yari yanasojwe ku itariki ya cyenda kwezi kwa cyenda umwaka wa 2017 hari ku isaba. Tugira ngo twakomeza n'ubundi mu kiganiro tugakomeza aho warugeze. Ubwo rero tumaze kwemeza yuko yatwigishije ubutumwa kandi akeneye kutubatiza, twese byarangiye twemejwe yuko dukeneye kubatizwa. Twatangiye kwifuza rero uburyo turi bubatizwemo dore yuko hari mu kwezi kugana nko mu kwezi kwa kane imvura irimo igwa, noneho dutangira gushaka uburyo twabona amazi. Nari mfite ikigega rero cy'amazi mu rugo ariko ubutumwa bwiza nkaba nari narabwinjiyemo umudamu atabirimo. Urakoze ako kantu ni nakazigamye ariko mvuga nti nimbona ugizaho ubigereza turi bugaruke ku muryango umudamu wawe n'abana hagataho wowe byari bimeze bite se bo bari ku ruhe ruhande icyerekezo bari barimo nike dore ko umugabo ni umutware w'urugo ariko kandi urumva nk'umutware w'urugo hari icyerekezo wari wafashe se umugore n'abana bo byanimeze bite. Murakoze. Umudamu amaze kubona icyerekezo nari mfashe ndetse n'inyifato namugaragarizaga yo kwitanga kenshi kujya mu by'Imana kenshi kubura umwanya wo gukora byatumye ubwo butumwa atabwemera. Ni ukuvuga ngo ukimara kwakira ubwo butumwa byatumye umwanya wo gukorera urugo rwawe imirimo iriteza imbere ihagarara. Yarahagaze rwose ku buryo bugaragara kugeza ubwo ari uguhinga ari uburyo bw'ubucuruzi twari dufite buciriritse. Abanza ubyinjire mu bisesengura aho ngaho utubwire ko imirimo yari isanzwe muyikora n'uburyo iyo mirimo yaba yaraje guhagarara n'igihombo byaba byarateje urugo rwanyu. Murakoze cyane. Kwari dufite umurima w'urutoki ndetse kwari dufite n'umurima twahingaga tugakuramo ibyo kudutunga dore ko n'ubundi ari wo mwuga anini twari dufite. Kwari dufite rero nakuga gaciriritse ko gucuruza umutobe icyayi ndetse n'amandazi n'utundi tuntu twa alimentation ariko duciriritse. Ibyo byose rero twabikoraga tubifatanije ariko maze kwakira ubwo butumwa ubwo bimwe narabihagaritse
nko guhinga dore yuko nakubwiye ko twasengaga ku isabato nimugoroba tugasubiramo ku kabiri w'isabato nimugoroba ku kane w'isabato tukararamo tukavamo mu gitondo kandi ubwo urumva ko twasengaga niko no kutarya byabaga biriho n'integezo gukora zabaga ntazihari ubundi wa mugani tukiri naho ngaho akabazo kamatsiko ku isabato nyirizina ubundi mwarateranaga byagendaga bite bwa mbere twari dufite itegeko ritubwira ngo ushoboye kujya mu rusengero ajyajyayo nuko ngo isabato mwarayemeraga isabato twarayemeraga hanyuma uburyo bwo kwiruhuka rero no kuba mwanyine mwakora amateraniro yo ku isabato uburyo bwo kwiruhuka abifuzaga kuba mu cyumba cy'amasengesho twakoreragamo kuko twasengeraga mu nzu y'umuntu mukakirirwamo ku isabato bamwe bashyagayo abandi batabishoboye bakajya ku rusengero abandi babaga mwaba cirakaru tegeze mu hoti abantu byaje nyuma byaze turaza kubigeraho byaje kuza nyuma aho noneho bamwe bajyaga mu rwiherero mu misozi n'ahandi abandi mu rusengero abandi aho mu cyumba tukumva nta kibazo gihari ariko saa munani twese tukaza guhura z'umugoroba tukarema itsinda noneho rihuje abagize iryo tsinda bose ubwo rero noneho nari maze kukubwira ko nari nifuje ko amazi ari mu rugo ariyo twakoresha mu buryo bwo kubatizwa ariko tugira ngaho arutararangiza kubigendanye n'iya mirimo mu rugo kuntu yaje guhagarara ise byateje icyo gihombo urugo rwanyu murakoze ibyo bintu byaje kuduteza igihombo gikomeye kugeza ubwo noneho urutoki nari mfite icyambere rwararaye haba mu butaka ndetse no hejuru ibyo kurukorera birahagarara ubwo umusaruro wavagamo urahagarara kugeza ku buryo rwose rwageze ku rwego rwo kuba rwacika noneho uburyo bwo guhinga nabwo bitewe no guhinga imitagihe kutabona uburyo bwo gufumbira n'ibindi nabyo biza kuduteza igihombo gikomeye kugeza ubwo twasigaye turi ku rwego ruciriritse rwo hasi cyane aho twari dusigaye turya n'ubundi ibihahana ibyo guhaha kandi ubundi twararyaga ibyo twihingiye ubwo rero bigeze kuri urwo rwego kandi uko twagendaga tujya mbere ni nako n'ubundi byarushagaho gukara cyane ndibuka uburyo bumwe twize icyigisho cyo kwitanga aho n'ubundi twasabwaga gukongoza hari ijambo rivuga gukongoza ko ibyacu byose bikwiye kujya ku gicaniro umuriro ukabikongora gute bisobanure neza bivuze ko mwagomba gufata imitungo yanyu yose mugatwika yose gutwika ni ukuyigurisha twamara kuyigurisha igakora umurimo w'Imana cyo gihe ndibuka muri uwo mugoroba nasenze isengesho mbwira Imana ngo kubera ko nabonaga umugore mbangamiye kugurisha ku isambu nubwo wari wamaramaje se koko cyane ko nageze naho mubwira ni njyewe tugabane ubwo udashaka yuko ibintu bigurishwa tugabane ufite inzu ifite imiryango ibiri amubwira ni umuyu umuryango umwe nawe usigarana uwundi no ku isambu wama icyatire wama bibiri ariko umugabane wanjye aza kumbaza ikibazo ati se nimbiguha urajyahe amubwira ni nubima ndabigurisha mbitange ku murimo w'Imana ariko uzasigara uncumbikije maze kumubwira ko azancumbikira rero ibyo ati ntago byabaho keretse n'unyica nkavaho rero nabonaga ari inkomyi zikomeye kuba nta kintu nakora dore ko twabaga dufite abandi bantu babaga bagurishije ibyabo kandi abo bagurishije ibyabo ubwo twe tugahinduka nk'ibisitaza kuri bo kuko byagaragaraga yuko tudafatanije umurimo niba ibyabo babigurishije twebwe ibyacu bigahamaho twabaga rero tutari kumwe neza waje kubyikuramo utaho ngaho rero waje kubivamo aho ngaho rero uko byaje kugenda naje kujya imbere y'Imana nsenga isengesho ndabwira ngo niba ibona ari ngombwa yuko umutungo wanjye ukora umurimo w'Imana ndabwira ngo yica abana banjye n'umugore ibice baveho kuko kubera bambangamiye gutanga umutungo kugira ngo ukore umurimo w'Imana iryo sengesho ndarisenga ariko igisubizo kirabura buri Imana igira ubuntu ntabwo yita ku byo akanwa kacu kavuga ibyo ari byo byose Imana iyo uyisabye nako si ibyo ari byose ahubwo iyo usabye Imana iguha
ibyanga bikundira gusubiza hari yego hari oya cyangwa ategereza yagusubije iki igisubizo nabonye rero ni oya igisubizo nabonye ni oya ubwo rero muri uwo mugoroba wo kwifuza kubatizwa ndetse no kwifuza ko amazi yo mu rugo yakoreshwa kugira ngo tubatizwe nagiye kubisaba umudamu ndamubwira nti aya mazi dufite mu kigega turashaka kuyagura hari saa tanu z'ijoro ndabyibuka ese iri joro murashaka kuyagura ngo muyamaze iki ndamubwira nti dufite ikibazo nk'itsinda dukeneye amazi menshi niba bishoboka uyatugurishe aza kunci 400 ariko itsinda baravuga bati niba atari bitatu tubyihorere ubwo muri uwo mugoroba rero bigeze mu masaa sita z'ijoro twafashe umwanzuro w'uko dukwiye kushaka kugomera Yorodani tukabatizwa ubwo bigeze nko mu masaa cyenda z'ijoro twafashe shitingi turamanuka tujya ahitwa Rujambara tugomera amazi tumaze kugomera amazi bigeze nka saa kumi n'igice noneho ubwo dutonda umurongo nk'abifuza kubatizwa kandi dusenga isengesho nk'abakeneye kubatizwa tumaze kurisenga rero ubwo Sebazungu Leonari yagiye muri Yorodani arahamagara nanjye musangamo maze kumusangamo nuko arambwira ati ubu rero tugiye kubatizwa kandi ngiye kukubatiza nindangiza kukubatiza nawe urambatiza ubwo rero tumaze gusezerana tugeze muri Yorodani twateye isengesho dore yuko bitewe nuko nari umukuru w'itorero ndetse nabaye n'umudiyakoni igihe kinini ibintu byo gukopera uko pasiteri abatiza nari mbisobanukiwe cyane ari amagambo avuga ari uburyo yifata byose nari mbizi ubwo rero tugeze muri Yorodani yasenze isengesho amaze gusenga isengesho arambatiza amaze kumbatiza nanjye ndamufata nsenga isengesho nuko maze gusenga isengesho nuko nanjye ndamubatiza mukuye mu mazi rero ubwo noneho abari basigaye hejuru bagera ku munani baramanuka nabo turababatiza twarangije umubatizo nka saa kumi n'imwe za mu gitondo ubwo dukuramo shitingi turazamuka turataha kuri icyo cyumweru rero hari ku wa mbere nyine w'isabato yari yadusuye ariko isabato batizwa mu itorero ry'abadivantisi umunsi wa karindwi mbere y'uko umuntu abatizwa hari gahunda iba yo kubanza kumubaza niba yemera amahame y'itorero y'ukuri kwa bibiliya nyuma yaho akanakirwa mu itorero mwebwe byagenze bite twebwe nta mahame twigeraga dusoma gusa icyo twemeraga twabazaga abantu niba bemeye ukuri kw'iki gihe dore kuko kuri twari twarakwise ko ari ukuri kw'iki gihe kuki mwakwitaga ukuri kw'iki gihe nibura mutanavuga ko ari ukuri kwa bibiliya se kwakwitaga ukuri kw'iki gihe bitewe n'uko twabonaga n'itorero ry'abadivantisti ryari rifite bibiliya kandi iyo bibiliya tukabona idakurikizwa niko twabibonaga n'amaso ariko noneho bigatuma tubyita ukuri kw'iki gihe ubwo butumwa bwacu niko twari twarabwise ubwo rero no kubatiza twarazamuraga ibiganza tukavuga tuti wowe nyirakanaka cyangwa se kanaka turakubatiza kubera ko wemeye ubutumwa bwiza bwo guhinduka ukiri aho ngaho ubundi pastor avuga ati mwene data kubwo kwizera kwawe ndakubatiza mu izina rya data wa twese iry'umwana n'iry'umwuka wera mwebwe mwakoreshaga iyihe mvugo twe twakoreshaga imvugo ivuga ngo mwene data kubwo kwizera kwawe no kwemera ukuri kw'iki gihe natwe turakubatiza mu izina ry'imana data wa twese n'iry'umwana n'iry'umwuka wera tukabatiza bikarangira dukomereze rero umubatizo murawurangije murabatizanyije mwese hanyuma nyuma yo kubatizwa mu tumaze kubatizanya twembi uko turi babiri yafashe umwanzuro wo kubatiza bamwe nanjye mbatiza abandi ubwo mwari mwimbitse nk'abapastori ubwo twari tubaye abapastoro ese nta mugani mwiyitaga abandi mwiyitaga abapastoro mwiyitaga nagira ngo mutubwire kuko mwari mukuriye abandi ibyo ari byo byose twari dukuriye abandi ariko ubwo twahise twitwa intumwa kuko n'umuntu twabonye ko Yesu atabatizaga ahubwo abigishwa be aribo babatizaga ubwo natwe twahise twitwa intumwa
abanje ababatizwe bandi bo abandi abandi babatizwe nabo ubwo barazaga bakiyunga kuzindi ntumwa nyene nabo babaye ntumwa ubwo ngewe rero baje kumimba kazina ka Yohana Yohana mubatiza bashingiye kugize bashingiye yuko nubundi ubwo aho iwacu rugarama hahise haba kuri Yorodani ubwo hahise haba kuri Yorodani abantu bavaga imana yose bagasanga Yohana mubatiza kuri Yorodani akababatiza ubwo rero noneho birangiye turataha muri cyo gitondo tumaze gutaha twahise tusubira mu nama y'umurimo muri cyo gitondo ariko bitewe n'abantu babatijwe muri icyo gitondo kandi iryo banga bakaba barikoze ari agace ka Rugarama gusa ibindi bice twari dufite igice kiva ku murindi dufite igice kiva Mahama dufite ikiva Gasongora dufite ibice bitandukanye n'ikiva Gasenyi tugahurira Rwaneru ahantu twaremeraga inama tumaze kuhahurira rero ubwo bitewe n'inyifato twari twifashe amena twavugaga bitewe n'ibyo twakoze twumvaga dufite imbaraga zarenze abandi kandi nabakaba ariko babibona byaje gutuma rero bakurikirana ibanga ryatumye tumera uko tumeze baza gusanga ari uko twabatijwe birangira rero ubwo dusizeho izindi tariki noneho z'umubatizo abava i Kigali abava za Gasongora ndibukari n'abagiye bava ku Kibuye bose abaza bavaga ku Kibuye abandi bakava i Kigali abandi yenda n'abavuga irusizi simbizi nkuko bivuga birumvikana ko mwari mumaze kugira abantu hirya no hino benshi cyane mwakoresha guhe buryo bwo kugira ngo mugere ku bantu bena ko kageni n'ukuvuga yuko mwakoraga mu gihugu hose hari harimo politiki ikomeye yatumaga mu gihugu hose tugeramo bitewe na radio ubuntu butangaje yatangaga ikiganiro gusengera ahantu rero noneho ukavuga neza yuko kiriya kiganiro guhinduka ari ikiganiro gitangwa n'iryo tsinda ikiganiro kitwaga ngo iki guhinduka ikiganiro kitwa guhinduka ndetse no kubyarwa ubwa kabiri gitangwa na Sebazungu Leonard nubu baracyagitanga ubwo rero noneho bigeze aho abo bantu bose babonye koko mu mubatizo harimo imbaraga byatumye noneho abantu bose bifuza kubatizwa mubatizo wakurikiyeho rero twaje kubatiza ariko bwo hagataho Sebazungu yarakubatije mujya gutangiza iyo system yarakubatije nawe uramubatiza mutangira mubatiza abandi ubwo abandi bo ntimwari buhaye uburenganzira bwo kubatiza nabo iyo bavuga amaze kubatizwa mu by'ukuri ubwo burenganzira babaga babufite uretse ko nanone abantu bose batabatiza byatumye undi mubatizo wakurikiyeho n'ubundi tubatiza turi babiri ariko undi mubatizo wakurikiyeho bitewe n'abantu babaye benshi bageraga barengaga nk'ijana byatumye dutoranya abandi bantu babiri babatize ubwo urumva umuntu wese yabaga afite iyo mpano iyo kubikora kuko n'ubundi twabaga turwa ko intumwa niba zigishije ubutumwa bwiza abemeye zigomba kugira gute kubabatiza tukira aho ngaho ubundi yitsinda abundi akenshi ahantu hahuriye abantu barenze umwe babiri batatu batandatu hagomba kuba organization byanga byakunda abantu bakitoramo umuyobozi bakagira ubuyobozi bakagira icyerekezo bakagira na filosofi cyangwa se intego yaho bava naho bajya mwebwe ibyo ari meze bite mu by'ukuri twebwe aho hantu nta bayobozi bari bahari uwo muntu twamufataga nk'umuntu w'Imana umuntu utari indyarya umuntu dukesha byose inde Sebazungu Leonard bivuze rero ngo nta bandi bajyanama bagombaga kubaho bamwungirije nta matora yabagaho icyo yavugaga twemeraga icyo mwaracyemeraga ntagiye mwashoboraga ko mwamubwira mutari aho ngaho turabona byagenda bityo yenda igitekerezo zanjye kikaba cyanahindurwa ukundi kundi si kenshi ibyo byabagaho wenda turi mu nama y'abantu nka 40 ari igihe yatangaga igitekerezo tukakiganiraho kikaba cyavuguruzwa ariko si kenshi byabagaho kuko igihe kinshi yavuga gukumva ko ari umuntu w'Imana uvuze kango yabaga bayoboye kandi akabayobozi ibitekerezo bye dukomeze rero hanyuma mwabaye muri ubwo buzima bw'imisengere myizere rimeze ityo mpaka kugeza ryari twabaye muri ubwo buzima ubwo ibyo byatangiye nk'ahagana muri 2012 mu mwaka ujya gusoza noneho bigeze mu ntangiriro za 2013 tuza kugira abantu
tuvuna hakurya mu murenge wo hakurya Rukira ubwo rero mu murenge wa Mushikiri nza kujyana yo n'umugabo witwa Nshimiyimana Boniface bara yari umumama n'umusore tugezeye rero tuza gusanga bafite ikibazo yuko nubundi hari itsinda ry'abagorozi barenga nka 20 bajya babatesha umutwe none ubwo twajyanye ibihamya bifatika byerekana yuko abadivanisiti atari baburoni ko iryo torero Imana iri hanze hamaso ubwo mwa izo nyigisho mwari mugiye guhangana n'abagorozi kugira ngo bave kwabo bayoboke bacu twari tumaze kuhagira tumaze rero kuganira nabo bayobozi dutariko ko mwagerega muvuga muti abadivantistes ntabwo ari baburoni kandi mwari mwarabasohotsemo kuki mwavugaga mwari mukitwa abadivantiste mwiyitaga abandi twebwe rero ntago twitwaga abagorozi kandi nitorero ntago twaryitaga baburoni nyitaga abandi ryo tsinda ryanyu twumvaga ari itsinda nubundi ritemera ko itorero ari baburoni kandi tukumva yuko ngo itorero ari umuntu ku giti cye umuntu ufite umutima ukorana n'Imana niwe torero nuko twabifataga rero ku ryo tsinda ry'abantu bahuye bemera ubutumwa bwiza kandi bashaka kugenda nk'uko Imana ivuze niba Imana iri kureba nibo torero ariko ubwo ukurikije statut y'itorero ry'abadivantiste umunsi wa 7 mwari mwamaze kuyiyambura twari twamaze kuyiyambura ubwo nibyo ngira ngo nkugerereho nereka tubigereho ariko kandi mukina ridefanda nuko mbyumva tukiri defanda ubwo noneho duhangana n'abagorozi dukoresha ibyigisho biboneka mu byaduka byo mu misi y'imperuka n'igitabo cyasohowe nabo n'ikindi cyitwa Evenement ndetse no kwitegura kaga gaheruka ibyo bitabo nibyo twakoresheje cyane tubikoresheje birangira abagorozi batsinzwe koko tubemeje ko itorero ry'abadivanisite nawe itihamije ko ritazigera riba baburoni mumaze kubatsinda byageze mumaze kubatsinda barataha natwe turataha tugitaha rero uwo mugenzi wanjye akaba hari ikibazo nari namuganirije ndamubwira nti ibyo ari byo byose turabona itorero ryacu nk'itsinda rimaze kuba rinini kandi dukeneye kugira ingengamikorere yo kumenya uburyo dukora amafaranga twacanze yakoze ate bigenze gute tubiganije abajyanama bamwe muri iryo tsinda ubwo baratubwira ngo niba mugiye kwiha kugenzura umuntu w'Imana ahubwo reka tubatore mu b'umujyanama we mujye mukurikirana ibyo bintu turavuga tuti rere ibitubyemeye twaba tugiye guhangana ubwo babyanze tubyihorere noneho ubwo tumaze kuburana n'abagorozi gutyo dutashye nibwo namubajije ikibazo ndavuga nariko bakibazaga nde uwo mugenzi wanjye twari turi kumwe uwo mukuru wanyu oya Nshimiyimana Boniface n'uwo twabanaga mu itsinda ry'iwacu ndamubaza ni ko mbona dufashe ibihamya tukaba tubitsindishije abagorozi harya iri torero tuburaniye turiherukamo rya asuzumye ndamubwanira uko byagenda kose iri torero tuburaniye natwe ubwacu ntituririmo kuko niba turi kubatiza tukaba turi kurya ifunguro ryera tukaba turi gutanga icyacumi tukaba tunasezeranya ibyo ntago nabigezeho kwahakanye iki none mwageze naho mujya musezeranya cyane mwabikoraga abasore n'abakobwa mwabikoraga mute twageze kuri urwo rwego rw'uko umusore wabaga muri ubwo butumwa bwiza niba ashimye umukobwa mu butumwa bwiza nta cyaraziraga ko yashima umukobwa se utari uwo muri ubwo butumwa bwiza cyaraziraga ntabwo yabaga yamubenguka ngo mwemere kubasezerana ntabwo byashoboka noneho ubwo yamubenguka kandi akaba atari busange pasiteri ngo amusezeranye byatumaga muri twavamo abazasaba nk'abashinzwe imisango y'ubukwe noneho umunsi w'ubukwe se bazungu tugahaguruka agasezeranya tukajya iwabo w'umukobwa mwasezeraniraga ko ubundi ubusanzwe abantu basezeranira mu rusengero abasore bagakimbagira ugasanga ubukwe burizijwe n'imiryango ari abadivantiste n'abatari abadivantiste ugasanga babutashye yemwe bakanigiramo ijambo ry'Imana mwe mwabigenzaga mute twarasezeranyaga twarakimbagiraga gahunda zibaho zose zabagaho muri ubu buryo rero iyo twasabaga tugasaba umukobwa igihe kikarangira cyo gushyingirwa kikagera twahagurukaga nk'abasore ndetse n'umuryango w'umusore tukajya ku muryango w'umukobwa niba ari ugukwa agakwa niba ari ugutanga byose akabitanga umukobwa agasohoka tukamutwara twageraga ku nzu y'umusore rero hakaba hateguwe igisharagati mu buryo bugaragara umusore n'umukobwa bagasezeranira ku icumbi ry'umusore byarangiza rero ubwo bagakimbagiriraho ibirori bikabaho umusore akajyana umugeni mu nzu bikarangira
nuko nuko uburyo bwo gusezerana bwabaga byabaga ngombwa se ko mumaza icyete cyuko yanyuze muri leta byari ngombwa icyete cyuko yanyuze muri leta yagombaga kubanza akakerekana kuko ibintu byabayiraga hanze twagombaga kugira nimungenge z'uko leta yatwirukaho byatumaga rero rya leta tubyubahe mwebwe mwakoraga mute nk'iryo tsinda leta yari bazi nago mushobora ko mwarahuraga n'ibibazo by'uko rimwe na rimwe mushobora kuba mwakora ibintu leta ikaba yabwiti karagatsiko yenda haba kishi nyuma y'ibikorwa ibintu nibi rimwe na rimwe leta ikaba yavuga biti murimo gukora ariko mu buryo butazwi na leta mu buryo butanemewe ubwo buryo rwose bwa sitati nibindi ntago ibyo bigo twabiganagamo ahubwo twumvaga ko dukwiye gukora nk'uko intumwa zakoraga ko ahari hose mu isi Imana hadutumye ariko hakagira uburyo buciriritse twakoreshaga bwo gusanga nk'umuyobozi w'umudugudu n'uw'akagari tukababwira ko hari igiterane gihari nk'imwe twigeze kugera naho twakoreye ku kibuga kiri mu kagari ka Ruhanga muri murenge wa Kigina ni ikibuga cy'umupira niho twaje kwakorera amateraniro ariko bitewe nuko nta byangombwa twari dufite baza kuhatwirukana nuko iyo niyo nkomyi twigeze kugera rimwe nibuka ariko ubundi twateraniraga ahantu bukwe bukabera ahantu ntitugire ikibazo rwose ubwo rero tumaze kubona ko gahunda zose z'ifunguro ryera ziraba gutanga icya cumi biraba ubukwe buraba gusezerana tava tuti rwose natwe nubwo tuburaniye abadive ariko ntabwo tukiriho ariko ndamubwani noneho nimba ari uko bimeze rero itahire ibi bintu ubwo Imana irabizi turatandukana tumaze gutandukana rero twongeye guhura noneho tuza kuganira ndamubwani ariko ibi bintu tubigenzure neza kuko ndi kubona ibihamya twasomye bitwereka ko itorero ritazaba Babuloni none bimeze bite byaje gutuma rero noneho dupanga ibihe byo gusenga no kwiyiriza ubusa kugira ngo tubaze Imana iby'icyo kibazo genda tutarakijyamo neza nko kuri icyo kintu waruvuze cyo gusezeranya nkawe ko umufasha wawe yari agisengera mu itorero wowe usengera aho ngaho mwabarwaga mute wabarwaga nk'umuntu usezeranye nawe byabaga bimeze bite ku ihame ry'umuryango kandi isaba abantu gusezerana ku ihame ry'umuryango icyo ntacyo twatindagaho gusa numvaga ko nasezeranye nta kibazo ariko wasezeranyijwe n'umupastori w'umudivantisiti kandi mwari mwaramaze kuvuga muti isengesho ngo ni ikizira ntabwo umuntu yandambika biganza ubwo wenda byagombaga kugenda bizamuka nk'uko ubwo twari twabifatiye kuri atape y'umubatizo wenda igihe cyagombaga kugera tukabona ko no gusezeranya nabyo bitakiri ngombwa ariko icyo gihe ho ntago twari twakabiganiraho bijyanye n'uko gusezerana dukomeze rero rugeze aho uvuga uti noneho twari dutangiye kugenda ibintu tubikemanga dukemanga inzira turimo dukemanga umurongo turimo ko dushobora kuba ahari tutaziye neza ibyo turimo yego nuko bigeze aho ngaho noneho tumaze kubona yuko mu by'ukuri ibihamya twatsindesheje abagorozi bigaruka ari twe natwe biri gutsinda ariko tuyavuga tuti reka dufate ibihe byo gusenga no gusoma ibyanditswe noneho tubibaze neza kuri iyi ngingo twafashe impapuro ziri depurikate zimwe tuziharira itsinda izindi tuziharira itorero ry'abadivanisiti tuvuga tuti noneho tugiye gushaka ibihamya mu byanditswe tugende tubihanganisha uruhande ruri butsinde tutitaye ku byo turi byo nirwo turakurikiza mwa izo mpapuro mwaragiye muziha abadivantiste oya twarazifashe twebwe ubwacu mwitoranyijemo amatoranyije mu buryo bwo gusenga ubwo ninge na wa mugenzi wanjye ndi kukubwira turi babiri bamwe bahagara mu ruhande rw'abadive bita ko ari abadive abandi bahagara mu itsinda ryanjye ubwo noneho ngira ngo uwo mugenzi wanjye dusuzume neza ibihamya umukoro wari uteye ute ubwo umukoro wari uwo kwibaza ngo mbese iri torero ry'abadivantisiti ryabaye Babuloni mbese ubutumwa bubwirwa Lawodokiya bwemererwa abantu ko Lawodokiya bayisohokamo se Lawodokiya ivuga yuko n'ubundi muri yo hazavamo irindi torero rizaba rizajya hari rikagira ibindi byangombwa twandika ibyo bibazo gutyo ubwo rero dutangira tujya imbere y'Imana turasenga dufata umunsi wa mbere wo kuba imbere y'Imana dutangirira muri Bibiliya ngo tubanze turebe icyo amasomo avuga isomo rya mbere twahereyeho ni isomo riboneka mu rwandiko Pawulo yandikiye
n'abakorosayi katuharebe bakabiri iyo usomye iki gice cy'akabiri gitangira kitwereka mu byukuri uburyo inyigisho z'ibinyoma zihari ndetse n'uburyo abantu bakwiye kubyitwaramo nuko hano cyane twibanze ku murongo wa 18 ariko icyo gice cyose kirabisobanura ngo ntihakagire umuntu ubavutsa ingororano zanyu azibavukishije kwihindura nk'uwicisha bugufi no gusenga abamarayika akiterera mu byo atazi atewe no kwihimbariza ubusa n'ubwenge bwa kamere ye ntiyifatanye na wa mutwe ari wo mubiri wose akavanaho gukura kwawo gutangwa n'Imana agatunga n'ibyo ingingo n'imitsi bitanga agatereranywa neza nabyo aha rero tumaze gusuzuma iri somo twasuzuma ibyo dutanga bijya ku murimo noneho dusuzuma uburyo uwo murimo ukorwa dusuzumye dusanga niba rugarama hafi 300,000 ku murindi hakava 200,000 mahama hakava 200,000 ayo mafaranga yose arateranira kuri wa muntu umwe kandi nta muntu uzamugenzura ngo avuge ngo aya mafaranga yakoze ati turavuga tuti aha hari ikibazo noneho birangiye dufata noneho igitabo kitwa kwitegura akaga gaheruka nababwiye ko ari igitabo nacyo cyanditswe n'abagorozi kugira ngo kidufashe mu cyigisho kimwe kitwa ngo inzira y'ubugorozi dusuzumye muri icyo cyigisho ari amagambo twabonye yuko mu by'ukuri hari icyo Imana ivuga kuri ibi bintu yuko n'ubundi Imana yifuza yuko itorero ryayo rivugururwa wenda abumva radio ijwi ry'ibyiringiro kandi bakaba bafite icyo gitabo kitwa kwitegura akaga gaheruka bazisomere ku ipaje ya 20 ku gice kivuga ngo inzira y'ubugorozi hari amagambo rero ntabura gusangiza abantu baduteze amatwi hari kutubwira ngo nanone mu gihe yavugaga undi muntu witiriraga ko afite ubutumwa bwihariye yaranditse ati bari bafite umwuka umwe wo kunenga abandi ni ukuvuga ko bibwiraga ko itorero ryari riri mu makosa gusa kandi ko Imana yari ihagurukije ubwoko bwari gukora ibitangaza mu bihe byose rero igisa n'ubugorozi gihagurukanye umwuka wo gusenya abayobozi b'umurimo na gahunda y'itorero kikigisha kwirema ibice n'impaka tuba tubonye ikimenyetso simusiga ko ari uburyo buzanywe na Satani bwo kwigana igisa n'ubugorozi bunyuranye n'ubugorozi nyakure kugira ngo rero ubwo bugorozi bubone abayoboke bwiyitirira mbere na mbere ko buri mu itorero ry'Abadivanisiti kandi bukagaragaza umwete mu murimo w'Imana ariko buhoro buhoro bukagenda buva mu itorero buri gihe kugira ngo bukore udutsiko dutandukanye nicyo gituma buba isoko y'ibirushya no kugusha abantu bataryarya ariko badakomeye kugeza ubwo ishusho yabo nyakuri izashyirwa ku mugaragaro tumaze gusoma rero aya magambo twabonye uburyo twatangiye tuvuga ko dukorana n'itorero n'uburyo twagiye turihunga n'uburyo turemye agatsiko tubona neza neza iki gihamya nicyo Ellen White yatwanditseho rero bituma ibi bintu dutangira kubikemangwa tubirinduye kuri iyo page twasomye n'ubundi andi magambo ari ahandi hantu n'ubundi yongera kwerekana ibijyanye n'ubu bugorozi kongera kubona andi magambo atubwira yuko mu by'ukuri ngo hari ubugorozi nyakuri bukuriye gukorerwa ubwoko bw'Imana ngo muri iki gihe se w'inyoma arakora nk'uko yakoraga nk'uko yabigenzaga mu gihe cyashize yiyemeje guteza akaduruvayo mu kidivandisiti no guheza mu rungabangabo abana b'Imana ni muri ubwo buryo muri iki gihe kigufi cy'amateka y'itorero ryacu by'umwihariko mu myaka iheruka udutsiko twagiye twishyirira hamwe guteza umuvurungano no kwirema ibice utwo dutsiko rero tuba tuyobowe n'abiyita abagorozi turasenya mu cyimbo cyo kubaka umurimo watwo rero ntabwo ushyigikirwa no kugeragereshwa Bibiliya muzabamenyera ku mbuto zabo iki nacyo tumaze kugisoma twabonye neza yuko mu by'ukuri utwo dutsiko ari twebwe tuvuzwe twabirinduye rero ibindi bihamya n'ubundi biboneka ahangaha mu gitabo cyitwa ibyaduka byo mu minsi y'imperuka cyangwa se evenoma tubona amagambo ari mu gice kiri ahangaha igice cya 47 ahantu hatubwira ngo itorero ry'Imana mu minsi y'imperuka
twabonyemo amagambo ari kutubwira ngo ni buri wese niyirinde kugira ngo atigomeka arwanya ubwoko bumwe rukumbi bwujuje ibyangombwa byose biranga itorero ryasigaye ryitondera amategeko y'Imana kandi rifite kwizera kwa Yesu. Imana ifite ubwoko bwayo butandukanye n'andi. Ni itorero riri ku isi ritagira irindi rigereranywa naryo, riri hejuru yandi yose mu birebana no kwigisha ukuri no mu kurengera amategeko y'Imana. Mwene data, niba wigisha ko itorero ry'Adventi munsi wa karindwi ari Babuloni uribesha. Ikijyanye nacyo rero cyaje gutuma dufata umwanzuro, ariko n'ubundi turakomeza hano bongera kuduha ikindi gihamya cyavugaga ngo abantu bashobora gutegura rwihishwa uruhererekane rw'imigambi mibisha y'uburiganya, kandi umwanzi nawe azashakashaka uburyo bwose bwo kuyobya imitima y'abantu ngo abavane mu kuri. Ariko abizera ko Imana yavugiye muri mushiki wacu Ellen White ikamuha ubutumwa, bazakingirwa barindwe ibinyoma byinshi bizaduka muri iyi minsi y'imperuka. Twaje gusanga rero mu by'ukuri yuko ubutumwa bwo gutsindishizwa n'umuntu kubwo kwizera ari ukuri, ariko n'ubundi uburyo dukeneye kubuhagararamo atari ukurema igice kiri hanze y'itorero ry'Abadivanisiti. Tuza rero kubona amagambo ahangaha ngira ngo nayo tuyasangize abantu batwumva, kandi aba urwitwazo rukomeye rwo kugira uburyo abantu basenya itorero ry'Imana. Hano ku ipaji ya 54 yandika amagambo avuga ngo igikenewe si ugushyiraho irindi torero rishya. Nuko tuje gusuzuma rero, Ellen White aravuga ngo muzajya mufata ibamya bizabaho mu gihe cy'imperuka, muvuge ko muri ubwoko azasohoka mu wundi bwoko burushije ubu gukomera. Ngo ibyo turamutse tubyemeye ngo twabona mu badivanite yadutsemo umutwe w'ubwaka utarigeze ubaho guhera ukuremwa kw'isi. Nuko rero tubona neza yuko mu by'ukuri icyo turimo natwe ari ubwaka, kuko Imana yamije ko itorero ritazigera riba Babuloni. Ubwo rero tumaze gusuzuma neza ibyo bihamya, Ellen White aravuga ngo Uwiteka ntiyabahaye ubutumwa bwo kwita Abadivanti umunsi wa karindwi Babuloni no guhamagarira ubwoko bw'Imana kubasohokamo. Impamvu zose mushobora gutanga ni ubusa imbere yanjye, kuko Uwiteka yampaye umucyo usobanutse urwanya ubutumwa nk'ubwo ngubwo. Nzi yuko Imana ikunda itorero ryayo, ntirigomba kuvurungwa ngo ricagagurwemo uduce duto duto twigenga. Icyo gitekerezo nta kuri na guke kukirimo, nta n'igihamya na kimwe cy'uko icyo kintu kigomba kubaho. Tumaze kubona ibyo byose, nuko dufata umwanzuro. N'ibindi bihamya byinshi ntabonye mu gitabo cyitwa Ubutumwa Bwatoranijwe, inyandiko z'ibanze twagiye tubonamo byinshi mu by'ukuri ko twafashe igihe kingana n'ukwezi kose ko kuba imbere y'Imana ngo tubaze Imana ibihamya by'ibi bintu. Umusaruro wavuyemo rero mumaze kubona ibyo bihamya byose ni uwuhe? Umusaruro wavuyemo twagiye mu ntambara ikomeye mu cyigisho cyitwa Ibyanditswe Byera ni Umurinzi Wacu. Tuza gusoma amagambo atubwira ngo umugenzi uri mu rugendo, iyo arimo agenda akirengagiza ibyapa, aragenda akagera kure, ariko iyo ageze kure ngo yongera kubona nta byapa abona, akibuka yuko yayobye, ngo iyo agarutse inyuma muri bya byapa yongera gusoma akabona icyerekezo. Byatumye rero tugaruka inyuma, noneho icyerekezo twabonye njye n'uwo mugenzi wanjye twari kumwe, twari babiri, twasinye kuri za mpapuro ko itorero ry'Abadivanti ritsinze ku buhamya bwerekanye ko ritazigera riba Babuloni. Bya bindi bitsinzwe tubitesha agaciro. Ariko dufata umwanzuro yuko ibyo bintu tutakwiye kubyihererana, ahubwo ryatsinda tuyoboye iwacu tugiye kurikusanya tukaribwira umucyo twagize gute twabonye. Ubwo rero ryatsinda twararyegeranije, tumaze kuryegeranya ntangira icyigisho. Noneho icyigisho ngiha umutwe w'amagambo uvuga ngo itorero ry'Imana mu minsi y'imperuka. Noneho ntanga icyigisho kivuga ngo itorero mu bihe by'intumwa, itorero mu bihe by'umwijima, itorero mu gihe cya William Mireri, ndetse n'itorero mu gihe cya Ellen White ari nacyo kigeza mu gihe cyacu. Ntanga ibihamya byerekana itorero mu gihe cy'intumwa uko ryariho, ntanga mu gihe cy'umwijima uko ryavuye mu gihe cy'intumwa rikaza kugwa mu gihe cy'umwijima aricyo cya Roma, ntanga uko Martin Luther yazanye ubugorozi, ntanga uko Ellen White nawe yazanye ubugorozi, nicyo yarivuzeho. Nibwo nabumbuye bya bihamya byose namaze kwerekana by'uko ritazigera riba Babuloni. Ibyo rero birangije, maze gutanga ibyo bihamya byose, habaye amacakubiri muri rya tsinda. Bamwe bati ibi bintu ni ukuri, abandi bati ni ukuri. Ubwo icyo bakoze bahise bahamagara
wa muyobozi wacu wari uduhagarariye noneho bamuhamaganye aravuga ati muguma aho ngaho mwese mu gitondo ndaza nange ndababwira ni rero ejo nta mwanya mfite ko numvaga ko abantu nibataha nabo ubwabo barakomeza gutekereza kuri bya bihamya bakagira icyo babyazamo ati none ndavuga nti ntabwo ejo nzaboneka ahubwo muzagaruka hano kuwa kabiri kuwa gatatu w'isabato tubisubiremo ngo kuwa gatatu w'isabato twarateranye na muzunga hari nabandi bajyanama banci twaremanaga inama noneho ubwo baravuga bati rero Matayo yaguye dore ibihamya yaduhaye abantu yabarimanganije icyerekezo kitsinda yagikuyeho none turi kugira ngo mudufashe ubwo twatangiye muzungu yigisha atanga ubuhamya bw'uko umwuka wera ari we bamuhamagaye bw'uko nta muntu wamutoranije bw'uko ibyo ayoboye n'ubundi ari iby'abantu b'Imana nuko nanjye ntanga ubuhamya bw'ibyo nasomye n'inyandiko natanze noneho aza gutanga cya gihamya kivuga ngo ijwi ry'ipatiriva ibatiri trike ntirikiri ijwi ry'Imana ariko epfo avuga ngo nubwo byagenze gutyo ntabwo hakenewe gushyiraho irindi torero ntiyahasoma namubwira nti kusomya ahangaha aha ukaba utahageze nuko aza kunkabukana arambwira ngo atansiyo ndakwiyamye amaze kumbwira gutyo ndaceceka arongera aravuga nuko magurukana ijyanye kirimo ubutumwa bwatoranijwe ari na wahita yavuze ngo niba tugiye gukoresha ibihamya bye nitubanze tumenye igihe n'ahantu kandi dusome ipaje yose dusome icyo yarashatse kugira gute kuvuga none wowe uri gufata akagingo hano ugafata akagingo hano ibi ni ibiki ijambo yambwiye arambwiye ngo abwira abantu ngo namwe nimutekerereshe ubwenge bwanyu ngo ariko dufite umwuka w'Imana ngo nahariya mu bitafari ngo aho muri ko nahari ukuri ni hehe birangiza aburuhande rwe nyine baravuze batukuri nahakuri tuza gusoma rero igihamya kiri mu nyandiko zibanze cyerekana yuko wari umugambi w'Imana ko Imana yarambuye ikiganza ku badivanisti ngo ibagabagabemo uduce duto duto ariko ngo impamvu kwari ukugira ngo abasinzire by'igice bakanguke ndetse ngo n'abantu bamenye neza umukimana ishatse gutanga hepfo bakurikizaho ngo noneho Imana yongeye kurambura ikiganza ku badivanisti kugira ngo ibahurize hamwe ngo kandi umuntu wese uzazana ubutumwa bwo gutandukanya ngo azaba ari mu ifuti gihamya ndagisoma maze kugisoma ndamubwani rero rwose niba mutemera yuko turi mu gihe Imana irambuye ikiganza ngo iduhurize hamwe mukaba mukomeje gutwara ubutumwa bwo gutatanya njyewe mbasezeyeho ntabwo ngikomezanyije namwe nuko nsezera gutyo nsezerana n'abantu bagera nko kuri batanu bari bumvise icyo navuze ko ari ukuri nuko dufata ibyo bihamya tubasezeraho ubwo itsinda risigara gutyo natwe dusigara gutyo ubwo rero ntago nakubwiye ukuntu tumaze kubatizwa byagenze nakubwiye yuko itorero ryari ryaraduheje mbese ari ukuduhagarika ku nshingano gusa ariko uburenganzira bwo gusenga tukibifite mwari mu kibufite wakunganira ese wabaza n'ikibazo ariko tumaze kubatiza baravuze batiriba irindi dini none ubu aba bantu mubaheze bave mu itorero twaje gusuzuma neza rero turareba niki cyatumye baduheza ni ubutumwa bwo gutsindishizwa n'umuntu kubwo kwizera turasuzuma dusanga atari ubutumwa bwatumye baduheza ahubwo twebwe inyifato yacu niyo yatumye duhezwa kandi Pawulo atabica gahunda mubahanire ku mugaragaro ngo n'abandi bagire gute batinye biza kurangira rero tubonye ko itorero nta kosa ririmo kubyo byujuje inshingano zaryo turavuga tuti icyo bizadusaba cyose tuzemera tugikore niba ari ugusubira mu mazi tuzongera dusubiremo ariko tugaruke mu nshingano ubwo rero igihe cyarageze tusubirayo duhagarara imbere y'itorero dutanga ubuhamya bw'ukuntu tugarutse n'ukuntu Imana itugaruye dutanga n'ibihamya bitumye Imana itugarura barangije baratwakira ariko twari dusigaje kuzuza inshingano zo kunyura mu mubatizo igihe cyarageze rero tunyura mu mubatizo turabatizwa ubwo tumaze kubatizwa itorero ryatugaruriye icyizere ubwo bangira umukuru w'itorero uretse n'ibyo noneho kubwo impano numvaga Imana yari yamereye muri ibyo bintu byatumye iby'umwuka byaguka muri njye ngo muri icyo gihe maze muri ibyo n'undi wari warasomye byatuma gusoma cyane byatumaga nsoma cyane kandi Imana ikagira byinshi ihishura muri njyewe ubwo rero maze kugira byinshi mishurirwa nabonye yuko n'ubundi ikimana imamagariye numvaga muri njye mfite isezerano ryo kukwiza ubutumwa amahanga yose bidaherukiye ku itorero ry'iwacu gusa ahubwo no mu mpande zitandukanye ubwo rero nuko nguko mpagaze ubu uko mpagaze ubu rero
byatumye itorero ringarurira icyizere haba mu ntara yacu ndetse n'izindi ntara undatumirwa hirya no hino gukoresha amavuna ndatumirwa hirya no hino gukoresha amavugurura nkaba nshimira Imana yagize neza rero kugira ngo itange umucyo utuma ngarukiraho nari ngeze ngongera gusubira ku rufatiro ndagushimye cyane ubwo twumva turimo turasoza ariko dusoza ndagira ngo utubwire uyu munsi wa none nkurikije uburyo njyewe ndi gukona njyewe twibonanira imbona nkubone tuganira imbona nkubone ndi kubona ufite umunezero udasanzwe donc ibyo uvuga urabona ko biri guturuka ku ndiba y'umutima kandi unejejwe naho uhagaze uyu munsi wa none ndagira ngo ugire ubutumwa ugenera abantu muri rusange ariko kandi mbere yo kubagenera sinzi wagira nicyo ukomoza ku buryo umuryango wawe noneho wongeye gusubirana we n'umufasha wawe n'abana uko mubanye nyuma yuko ari watugwiti umutungo wari maze gutikira gukora sinari ngikora reka da urugo rurimo rusubira inyuma ingaruka byagize ku muryango hanyuma ukavuga uburyo noneho umuryango wakiriye kugaruka mu murongo kwawe murakoze cyane twari dufite igihamya kimwe twagenderagaho iyo twageraga mu kwitanga ni igihamya cyatwerekaga yuko igihe Aburahamu yari agiye gutamba Isaka atigeze abwira Sara bityo kuba wafata umutungo wo mu rugo ukawutanga kuba wafata isambu wabonye uburyo bwo kuyigurisha ukayitanga nta cyaha twumvaga twagira imbere y'Imana kubera ko Aburahamu nawe atigeze abwira Sara icyo agiye gukora ibyo rero byatumye niba mu rugo hari ndibuka igihe kimwe twari twagurishije akantu kagera tubona amafaranga agera ku 500,000 duteganya ko ayo amafaranga azagura kandi kantu ariko yagiye gushyira mu nzu ngewe ubwanjye maze gukura 50,000 kandi umugore ntabwo ibyo bintu yabimenye atabizi ndibuka ikindi gihe twagiye mu isoko nari mfite igare ngenda ndi mutwayeho ariko ngeze mu isoko ndarigurisha kandi amafaranga mitanya tanga kugira ngo ajye gukora umurimo w'Imana ibyo nabyo atabizi byaje gutuma rero tugira ibintu bisa n'amacakubiri ariko ubwo byasabaga kugira ngo niba avuze ngewe nceceke kuko nabaga mbona ko ari nge nyirabayazana w'ibintu ubwo rero byaje kurangira aho Imana yatugaruriye byatumye njya kukarago ndapfukama mvuga ubugoryi bwose n'amafuti yose n'ubuhemu bwose namuhemukiye burya abagore bagira imbabazi vuba nuko arambabarira nyuma yuko ambabarira rero tubanye neza aranyemerera iki cyumweru nkimaza aha yaranyemereye byumweru bibiri ndabimara hirya no hino mu mavuna amavugurura hirya no hino ndayamara ariko ntago bimutera ikibazo cyane kubera ko abona ko naho mbonekeye ndagenda nkacumburiraho ibintu byari bicumbikiye kandi ibintu bikagenda neza ubu rero muri make tubanye neza nubwo nyine byatakaye biba byaratakaye ariko Imana iradushoboza kugenda twiyubaka gake gake no mu buryo bwo gukora umurimo w'Imana Imana igatangiramo umugisha urakoze cyane birumvikana iminsi yo kujijwa Imana irayirengageza igafatiraho umuntu agarukiye reka rero noneho dusoze wibwira abantu ariko mbere ko yibwira abantu sinzi niba hari ubutumwa ufite wagenera abadukurikiye baba bakiri mu ngorane nk'izo wanyuzemo zo kuyobagurika zo gusitara bamwe na bamwe ubu ngubu bakabakira ahantu bazitiwe mu kazitiro nk'ako nawe warurimo murakoze cyane mugeze ahantu n'ubundi hahora handaje ishinga kandi ahantu atari nge gusa ahubwo haba mu buyobozi bukuru bw'itorero nibuke nk'itangazo rimanitse mu nsengero z'ahantu hose ryatanze na perezida w'abadivanisiti wa General Conference aho yavuze ko hakenewe abantu barara amajoro basenga kugeza ubwo barikesha bari imbere y'Imana ibyo bihe rero twaje gusanga mu itorero arimo biri kandi ndetse dusanga harimo n'imbaraga zirenze izo twagiraga kimwe cyo twabaga mu bwigunge bwo kuba ahantu ufite n'ubwo buti niba hansanga birangwa nabi ikindi nuko nubundi iyo wabaga ugiye mu rugo rw'umuntu byateraga ipfunwe cyane kubona uri mu rugo rw'umuntu ariho urugusengera kandi hari urusengero ruri iwanyu ibyo rero byaje gutuma nubundi ikinyandiko itwereka ubutumwa bwo gutsindishizwa n'umuntu kubwo kwizera twatanze ari ubutumwa bw'itorero cyane twifashishije igitabo cy'ubutumwa bwatoranijwe tukerekana uburyo neza neza Kristo ari we muhuza uduhuza n'Imana dusanga ari ubutumwa bw'itorero rwose
noneho dukurikije icyo ubuhanuzi bwabivuzeho ko ubwo butumwa boneka mu cyamagana 888 butanzwe na Wagoneri ndetse na Jonas bwaje guteza ikibazo haba n'imivurungano ariko ari nawe itaravuga ngo nyuma y'imyaka ijana buzagaruka dushimira Imana rero ko bwagarutse uyu munsi wa none ababwiriza akabahagarara ku ruhimbi bakigisha uko umunyabyaha akwiriye kwihana kandi bigashoboka Icyo nsangiza rero abari bo bumva radio ubuntu butanga ijwi ry'ibyiringiro nuko mu byukuri bakwiriye kuza bagashakira Imana mu nzu yayo Imana irashakwa kandi ikabonwa ikindi kandi nuko bakwiriye kumenya ko mu byanditswe ni wawe mu rugo waba uri mu modoka waba uri mu nzira aho waba uri hose upfukamye ugasenga Imana irumva Nuko rero ndabwira abantu yuko bumfite umunezero utangaje yuko Imana yamaye kuyivugira kandi ikama kuyivugira ndi mu itorero ryayo ikama kuyivugira bihamanije n'iki bihamya bivuga ikama kuyivugira kandi nkaba nange niteguye gusinziraho Elena White nawe yasinziriye izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro Urakoze cyane ndagushimiye reka dusoze ikiganiro nanone wongera kwibutsa amazina umwirondoro muri rusange hanyuma nadufashe mu isengesho ubundi dusoze ikiganiro Urakoze cyane Irijwi mwumvaga ni ry'uwitwa Uwimana Matayo utuye mu kagari ka Rugarama ndetse ku iryo torero ry'Abadventist umunsi wa karindwi rya Rugarama intara ya Kirehe nzi yuko hari abamama benshi nzi yuko hari abagabo benshi hari abantu benshi bagurishije ibyabo kugeza ubwo ubu batakiba mu ngo zabo bavuye mu midugudu bakagenda abandi basigiwe ubukene bwo kugira udusambu dutoya ndetse n'ubushobozi bukeya bwo kurwana ku miryango yabo ariko isaha irageze kugira ngo basubize agatima impembero kugira ngo bagarukire aho bageze baze dufatanye gukora umurimo w'Imana icyo nicyo nakwifuriza abatwumva kandi n'abandi bose bari mu iterero ry'Imana nababwiza ukuri ngo nibashikame bahisemo neza kugira ngo binginge Imana ibashoboze mu izina rya Yesu reka dusenge wa mbere yo gusenga wanabibutsa n'imyaka ntago twayivuze imyaka nababwiye ko navutse mu 1988 bivuze ngo mfite imyaka 37 mfite umugore umwe n'abana bane urakoze cyane nanjye twaganiraga ndi Valence w'Imana nongera kwibutsa wari udukurikiye mu kiganiro ko tutaganiraga ku itorero rye abarizwaho nyine rya Rugarama ahubwo twaganiraga ku itorero rya Nyakarambi aho namusanze igihe basozaga amateraniro makuru ku itariki ya 9 ukwezi kwa 9 umwaka wa 2017 hari ku isabato reka rero noneho udufashe mu isengesho murakoze reka abateze amatwi radio ijwi ry'ibyiringiro aho muri muduteze amatwi mwicishe bugufi dusenge imana urakoze mana y'urukundo rutangaje urakoze nyagura ku ngoma ibihe byose izina ryawe rishimwe amen dushimye yuko uri imana kandi cyubereye imana nuko ukurikirana umunyabyaha n'igihe yahisemo nabi ukongera kumugorora uhabwa icyubahiro nuko rero udufashije gutanga ubu buhamya bwa duhumurizanye kugira ngo duhumurize abatwumva turinginze cyane kugira ngo abumvise irijwi ryacu bari mu nzira bagenda bararorongotaniye kure y'itorero wongere kubagarura kandi n'abakiririmo ubakomereze mu buntu bwawe kugira ngo be kujya kure yaryo kugira ngo izina ryawe rirusheho gushimwa tugeze rero ku iherezo ry'ibihe imeruka iratwegereye ubwo imeruka itwegereye rero ntabwo twe dukwiriye kurushaho gutatanya imbaraga ahubwo uduhe guhuriza hamwe ngo imbaraga z'abagiye ubagarure bazihuze n'izacu izina ryawe rihabwe icyubahiro nuko ukomeze kubana n'abumva radio ijwi ry'ibyiringiro kandi natwe ukomeze kudukomereza mu mbaraga zawe kugira ngo ubuntu n'amahoro biva kuri Kristo bikomeze bibane n'imitima yacu tubisabye Imana Data mu izina rya Yesu amen amen ndagushimiye cyane nshuti wakomeje kubana natwe mu kiganiro duhumurizanye muhamya bw'Uwimana Matayo wari waragiye kure y'itorero ry'Imana none uyu munsi akaba aragarutse nyuma yo gusanga yuko ibyo yari arimo ari amafuti mbere yo gusoza iki kiganiro reka tuzirikane amagambo ari mu gitabo cyitwa ibyakozwe n'intumwa cyanditswe na Ellen G. White ku ipaji ya 10 ndetse n'iya 11 mu gice kivuga ngo umugambi Imana ifite itorero ryayo ni igice cya mbere aho ngaho mu gika cya kabiri hagira hati itorero ni igihome cy'Imana ni umudugudu wayo w'ubuhungiro yashyize ku isi yagomye ubugambanyi ubwo ari bwo bwose bukorewe itorero
nubuhemu kwa chungu jabanu amaraso y'umwana we w'ikinege. Ikomeje rero ku ipaji ya 11 haragira hati nubwo itoro ryagaragara nk'inyantege nke niryo kintu kimwe Imana ihoza ijisho ryayo mu buryo budasanzwe ni naho ubuntu bwayo bugaragarira aho yishimira guhishurira imbaraga yayo ihindura imitima cuti uteza amatwi radijwi ry'ibyiringiro sigaho kwita itoro ry'Imana Babuloni kuko ntabwo rizigera riba Babuloni na rimwe kuri mikoro wari kumwe na Onesphore yadusoneye Nahuta. Duhumurizanye. Komera ihangane shikama mu masezerano duhumurizanye mwijwi ry'ibyiringiro Ubuzima bwacu nibuzaragirira muri iyi si.